baze bijyanwa mu ijuru ry'umubyeyi Bikira Mariya n'umubiri we na roho ye. Umwanya isobanuro cy'iryo hame mu kwemera kwacu. Hanyuma mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro, duhereye ku butumwa bwa nyina wa Jambo Kibeho, turareba uburyo nyina wa Jambo yadutoje kuhimbaza ku buryo bunogeye Imana. Turifashisha ubutumwa bwa Kibeho, tugerageze kumva uburyo umubyeyi Bikira Mariya yadutoje, yaduhaye imyitozo, yatubwiye amagambo twazirikana, cyane cyane igihe abonekeye abana batatu, abakobwa batatu yabonekeye Kibeho ku itariki 15 z'ukwezi kwa munani 1982. Turasoza tureba urumuri uyu munsi udusigira muri ibi bihe. Ni mucyo rero dutangire ku ngingo ya mbere, cyangwa se igice cya mbere cy'inyigisho, nise ngo ingingo y'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya mu mahame y'ukwemera kwacu. Amahame y'ukwemera arebana n'umubyeyi Bikira Mariya nane kugeza ubu, ndifuza kuyabibutsa. Irya mbere ni uko Bikira Mariya ari nyina w'Imana. Ni ihame ryatangajwe ku mugaragaro mu nama nkuru ya Kiliziya bita Concile yabereye ahitwa Efezi kera cyane mu mwaka wa 431. Ikibeho umubyeyi Bikira Mariya yaje avuga ko ari nyina wa Jambo, bishatse kuvuga ngo nyina w'Imana. Abonekera Alfonsina bwa mbere ku munsi wa mbere tariki 28 z'ukwezi kwa 11 yahise abwira Alfonsina yabonekeraga, wari umubajije ati mugore urinde, aramubwira ati ndi nyina wa Jambo. Amaze abonekeye Nataliya Mukamazimpaka bwa kabiri, nawe yamusubiriyemo iryo hame, ariko abivuga mu yindi, akoresheje irindi jambo, aravuga ngo ndi nyina w'Imana nk'uko nabivuze mbere mbibwira Alfonsine. No kuvuga rero ko kuvuga ko ari nyina wa Jambo ari cyo kimwe no kuvuga ko ari nyina w'Imana, kuko Jambo nyine nk'uko biri mu kwemera kwacu, ijambo w'Imana mu persona wa kabiri w'ubutatu butagatifu. Umubyeyi Bikira Mariya yashakaga ko tumenya uwo ari we. Yigeze kubivuga igihe kimwe mu mabonekerwa y'Ikibeho ati iyo muba munzi ntimuba mwirengagiza ibyo mbabwira. Umubyeyi Bikira Mariya arifuza ko tumenya ko ari umubyeyi w'Imana, nyina wa Jambo. Irindi hame rya kabiri rireba Bikira Mariya ni uko ari utasama mu cyaha. Bikira Mariya ni nyina w'Imana, ariko ni n'utasama mu cyaha. Kubera ko Imana yari yaramugeneye kuzabyara Jambo ukuraho icyaha cy'isi, ntibyashobokaga ko agira n'isano n'icyaha. Iri hame ryatangajwe na Papa Pio wa 9 mu nyandiko ye yise Ineffabilis Deus mu mwaka w'1854. Kubw'ingabire y'Imana, Bikira Mariya yarinzwe icyaha cy'inkomoko, kandi nta n'icyaha kindi yigeze akora mu buzima bwe. Bavandimwe, dutangarire inema y'Imana, ububasha bw'Imana bwatumye ikiremwa muntu nkatwe umubyeyi Bikira Mariya atagira inenge y'icyaha. Iryo hame riratwibutsa ubutungane Imana iduhamagarira. Burya amahame ya Bikira Mariya ni igaragariro ry'ingabire zikomeye yahawe, ariko bikatwereka natwe icyo duhamagariwe. Ihame ry'ubutasama mu cyaha bwa Bikira Mariya riratwibutsa, riratwigisha
ko twese duhamagariwe gusa nawe, kuba intungane nk'uko data wo mu ijuru ari intungane. Tubisoma mu ivanjiri ya Matayo, Nyagasani Yezu abitwigisha bitwibutsa. Ihame rya gatatu ni ukubibutsa gusa, ni uko Bikira Mariya ari isugi. Umubyeyi Mariya yabaye isugi iteka. Tubyo mu kwemera kwacu tubyongeraho ko yabaye isugi iteka, ni ukuvuga mbere yo kubyara Yezu yari isugi, no mu gihe cyo kubyara Yezu yakomeje kuba isugi. Ngano kubatsindagira kugira ngo duhumve neza. Abandi babyeyi bose iyo babyaye birumvikana ntabwo bakomeza kuba amasugi, ariko umubyeyi Bikira Mariya kuko nyine yabyaye Imana yakomeje kuba isugi ndetse no mu kubyara. Na nyuma rero yo kubyara ijambo w'Imana, umubyeyi Bikira Mariya yakomeje kuba isugi. Niyo mpamvu tuvuga ngo twemera mu kwemera kwacu, tuvuga mu kwemera kwacu ko Bikira Mariya yabaye isugi mbere, mu gihe cyo kubyara na nyuma yo kubyara. Ihame ryatangajwe muri Konsili Constantinople ya kabiri, yabaye kera cyane nayo mwaka wa 553, ndetse bisubirwamo na Konsili yabereye i Latrane muri 649. Ubwo tumaze kuvuga amahame y'ukwemera kwacu. Nibutse ko amahame ari ingingo, ukuri twabwiwe n'Imana, kandi umuntu wese wakiriye ukwemera muri Yezu Kristo akaba agomba kuyemera mu buzima bwe. Umuntu aramutse atayemeye aba atandukanye n'ubumwe bwa Kiliziya buyoborwa n'ukuri Imana yaduhishuriye. Tugeze ku ihame rya kane, bibutse kugira ngo biba ngombwa tunabigumane mu mutima. Ihame rya mbere ni uko Bikira Mariya ari nyina w'Imana. Ihame rya kabiri ni uko ari utasama mu cyaha. Ihame rya gatatu ni uko Bikira Mariya ari isugi. Ihame rya kane ni iritureba uyu munsi cyangwa se ejo ku itariki 15 z'ukwa munani, tuzahimbaza umunsi w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya. Ni ihame rya kane mu mahame agize kwemera kwacu yerekeye mu Bikira Mariya. Iri hame rifitanye isano n'izuka rya Nyagasani Yezu Kristo. Iri hame rifatiye no ku isano hagati ya Jambo n'umubyeyi we. Numvikana iyo tuvuga ukujyanwa mu ijuru k'umubyeyi Bikira Mariya, bihita bitwibutsa Ascension. Ndaza kubigarukaho muri iyi nyigisho. Iryo hame ryo kujyanwa mu ijuru k'umubyeyi Bikira Mariya rishingiye ku bumwe bw'umubiri hagati ya Jambo n'umubyeyi we Mariya. Umubiri w'umubyeyi Bikira Mariya wabaye ingoro itagira inenge ya Jambo w'Imana. Umubiri we Bikira Mariya yasamye Yezu, amutwara muri roho ye, mu mutima we, ariko anamutwara mu mubiri we. Uvuga rero ko umubiri wa Bikira Mariya wabaye ingoro y'umwana w'Imana, wabaye ingoro ya Jambo w'Imana. Birumvikana rwose ko byari bikwiye ko uwo mubiri watwaye Jambo, tuze Jambo ni Imana ishobora byose, ni Imana isumba byose, ni Imana nyir'ubutagatifu. Niyo mpamvu uwo mubiri watwaye Imana nyir'ubutagatifu, Imana isumba byose, Imana ishobora byose, ntabwo ari umubiri usanzwe. Imana nyir'ubutagatifu utari ukwiye gutandukana na Kristo ngo ushwangukire ikuzimu. Umubiri watwaye nyir'ubutagatifu, watwaye Imana, ntabwo byashobokaga ko ushwangukira mu kuzimu nk'imibiri y'abandi bose, y'abandi twese. Umubiri wa Bikira Mariya, inda ya Bikira Mariya ntabwo ari umubiri usanzwe. Bikira Mariya yabaye umwe na Kristo no mu mubiri we. Yamutwaye mu nda amezi 9, aramubyara, abana nawe nk'uko tubizi. Ubwo bumwe ntibwagombaga gutandukanwa n'urupfu. Ibyo biratwumvisha rero impamvu umubyeyi Bikira Mariya yahawe ingabire y'ikirenga
yo kuzamurwa mu ikuzo ry'ijuru n'umubiri we na roho ye. Ni uko yagize uruhare mu gutwara ijambo w'Imana mu mutima we no mu mubiri we. Yagize uruhare mu gukizwa kw'abantu. Tuvuze ubumwe bw'umubiri, ariko turavuga nyine n'ubumwe bwa roho. Bikira Mariya ntiyigeze amenya icyaha. N'utasamanywe icyaha ni umuziranenge, ni Eva mushya. Yagize uruhare rukomeye mu gutsimbura umwanzi, atubyarira jambo ukuraho icyaha cy'isi. Niyo mpamvu rero Bikira Mariya yagombaga kugira umwanya no ku mutsindo wa Kristo mu ijuru, kuko yagize uruhare rukomeye mu gutsimbura umwanzi, mu gutsinda icyaha. Yagombaga rero kugira n'umwanya wihariye, kugira uruhare mu mutsindo wa Yezu Kristo. Yabaye umwe na jambo ku rugamba rwo gutsinda icyaha. Yagombaga no gukomeza kunga ubumwe nawe mu mutsindo no mu ikuzo ry'ijuru. Bikira Mariya rero ni ikimenyetso gikomeye. Ikimenyetso gikomeye. Mu gitabo cy'ibyahishuwe umutwe wa 12 umurongo wa 1 dusomamo amagambo tuza kongera no kugarukaho muri iki kiganiro, ngo ikimenyetso gikomeye ngo kigaragara mu ijuru. Ikimenyetso gikomeye kigaragara mu ijuru. Bikira Mariya ni ikimenyetso gikomeye Imana yahaye abantu. Igitabo cy'ibyahishuwe nanone mu mutwe wa 11 umurongo wa 19 cyita Bikira Mariya, kigereranya Bikira Mariya mu mvugo ishushanya birumvikana n'ingoro y'Imana. Ibyo birasobanura, biratsindagira ubumwe bwa roho yaratanye na jambo. Aya magambo y'ibyahishuwe ni aya ngaya, umutwe wa 11 umurongo wa 19. Nuko ingoro y'Imana yo mu ijuru irakinguka, n'ubushyinguro bw'isezerano bugaragarira mu ngoro yayo. Aya ni amagambo yerekeye Bikira Mariya, yerekana rero ikuzwa ry'umubyeyi Bikira Mariya. Kuko ari ikimenyetso Kiliziya igomba kureberaho, igasobanukirwa ko ihamagariwe kwinjira mu ngoma y'umutsindo wa ntama w'Imana mu ijuru. Bikira Mariya ntiyagombaga guheranwa n'ubushanguke bw'umubiri, kandi agenewe kuba ikimenyetso cy'ubudashanguka. Ni ukuvuga kumenyesha ko imibiri yacu nk'abantu igenewe izuka. Ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya risigasira rityo ubwo buremere bw'ikimenyetso bwa Bikira Mariya, uba ikimenyetso kigaragaza ko imibiri yacu twese ihamagariwe kubana n'Imana iteka, ihamagariwe gukuzwa. Iyo rero umubyeyi Bikira Mariya aza guhera mu kuzimu, iryo reme ry'ikimenyetso ntabwo ryari kugaragara neza. Dore uko Papa Piyo wa 12 yatangaje iryo hame. Burya tujye tumenya umubyeyi Bikira Mariya ko afite umwanya ukomeye mu mahame ukwemera kwacu kugenderaho. Niyo mpamvu nabateguriye naho umuntu ashobora kubisanga mu nyigisho za Kiliziya. Iri hame ryatangajwe na Papa Piyo wa 12. Aravuga ngo yafashe amagambo meza adufasha kumva ko ihame ry'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya ribumbiyemo cyangwa se rinakusanya n'andi mahame yandi twibukije mbere. Dore uko Papa bivuga. Aravuga ngo turahamya, turatangaza kandi turemeza nk'ihame ry'ukwemera twahishuriwe n'Imana kutasamanywe icyaha, umubyeyi w'Imana Mariya wagumirije kuba isugi, nyuma yo gusoza urugendo rwe rwa hano ku isi yazamuwe n'umubiri we na roho ye mu ikuzo ry'ijuru. Bikira Mariya rero ni mu rurimi rw'amahanga bavuga ko ari ikone, ururimi rw'igifaransa. Ikone bivuga ni irebero, ni uwo bareba, Kiliziya ireba igasobanukirwa n'ikihamagariwe. Bikira Mariya ni ikone ya Kiliziya, ni ukuvuga irebero rya Kiliziya.
ikuzwa rye rishingiye ku izuka n'ikuzwa rya nyagasani Yezu. Assomption ifitanye isano ikomeye na ascension, turaza no kongera kubigarukaho. Ni ukutwereka ko umugambi w'Imana ari ukutwinjiza mu mutsindo wa Yezu Kristo, mu ikuzo ryayo. Umugambi w'Imana ni ukutwinjiza mu mutsindo wa Yezu Kristo. Assomption y'umubyeyi Bikira Mariya, assomption y'umwe muri ba bandi bagize umubiri mayobera wa Kristo, kandi urwo rugingo Bikira Mariya ni rumwe mu ngingo z'umubiri mayobera wa Yezu Kristo, ariko nk'uko Papa Mutagatifu Paul wa gatandatu yabivuze, ngo ni urugingo rudasanzwe, ni urugingo ruhebuje, ni membre excellent, urugingo rumwe mu ngingo ariko urugingo ruhebuje. Niyo mpamvu rero urwo rugingo ruhebuje rwahawe ingabire ihebuje yo gukuzwa mu bwami bw'Imana, mu bushorishori bw'ijuru, mu ikuzo ry'Imana n'umubiri we na roho ye. Abayoboke ba Yezu bagenewe ijuru. Twese abayoboke ba Yezu tugenewe ijuru. Kiliziya ikiri mu rugendo irareba umubyeyi Bikira Mariya wajyanywe mu ijuru kugira ngo yumve kurushaho ikihamagariwe. Niyo mpamvu tuvuga ko Bikira Mariya ari ikone ya Kiliziya. Ibyabaye kuri Bikira Mariya byose bigaragaza, bihishura, byerekana, byigisha icyo Kiliziya ihamagariwe mu mateka nanone y'urugendo, mu rugero rw'ingabire yagenewe buri wese. Kuri Bikira Mariya ni agahebuzo, yabonye ingabire z'agahebuzo, ariko urugero rwa buri wese mu bakristo, buri mukristo ahamagariwe kwakira ingabire zishushanywa n'ariya mahame y'umubyeyi Bikira Mariya. Kiliziya ihamagariwe kureba nyina wa Jambo uyereka inzira y'ijuru. Assomption ni umunsi wo kubura amaso, ko nabyita, ni umunsi wo kubura amaso tukareba ijuru, umunsi wo kureba ijuru, tukabikora mu kwemera. Ni umunsi utwibutsa ko tutari ab'isi, ntabwo turi ab'isi. Ni umunsi utwibutsa ko iyi si turiho ari icumbi, ko iwacu h'ukuri ari mu ijuru. Umunsi rero w'ibyishimo, ni umunsi wo kureba icyo duhamagariwe mu mugambi w'Imana, ni ukuvuga kubana nayo mu bwami bw'ijuru. Ni umunsi utwibutsa ko tutagomba guhangayikira iby'isi ngo bidutware umutima, ahubwo ko tugomba guharanira iby'ijuru. Ni umunsi wo kubura amaso y'umutima mu kwemera, tugaharanira ibidahita. Ibidahita rero ni Imana, ibidahita ni ubwami bwayo, ibidahita ni ijuru, umunezero uhoraho iteka duhamagariwe. Turangije ingingo ya mbere, twagerageje kuvuga mu magambo avunaguye igisobanuro cy'umunsi tuzizihiza ejo bijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya. Twagerageje kubihuza n'ubuyobokamana bwacu, ko duhamagariwe mu mateka ya buri wese gusa n'umubyeyi Bikira Mariya, kugira ngo nkawe duhore turangamiye ijuru nk'ikimenyetso Imana yaduhaye, ikimenyetso gikomeye cyagaragaye mu ijuru. Natwe ugera mu ijuru rya Bikira Mariya rigatuma twerekeza amaso y'ukwemera aho tuzabana n'Imana iteka, no kuvuga mu ijuru. Tugeze ku ngingo ya kabiri, twayise nk'uko kabivuze kare, kuri ubu buryo: ikibeho nyina wa Jambo yadutoje uburyo bwo guhimbaza Assomption ye. Kasubiremo kugira ngo bitworohere kubitega amatwi. Ikibeho nyina wa Jambo yadutoje uburyo bwo guhimbaza ijyanwa mu ijuru rye. Umunsi w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya ufite umwanya ukomeye mu butumwa bwa Kibeho. Turabyibuka neza, ku itariki ya 15 z'ukwa munani mu mwaka 1982, nyina wa Jambo yabonekeye abakobwa bose uko ari 3. Uwo munsi yababonekeye ababaye cyane, abereka ibintu biteye ubwoba, ababwira n'amagambo akomeye.
habanje Nataliya, hakurikiraho Alphonsine Mureke, haheruka Marie Claire Mukanganga. Duhereye ku buryo yigaragaje, tugahera kandi ku bintu bidasanzwe yaberetse, tugahera no ku magambo adasanzwe kandi aremereye yababwiye uwo munsi, tugerageze kumva uburyo nyina wa Jambo yashatse kutwigisha uburyo bwiza bwo guhimbaza ijyanwa mu ijuru rye mu bihe turimo. Reka duhere ku kuboneka kwe, kuba yarabonekeye bariya bana batatu ku munsi wa Sobusiyo, ku munsi w'ijyanwa mu ijuru rye, bifite icyo bitwigisha. Yiyeretse abo yacishijeho ubutumwa uko ari batatu, bose uko ari batatu. Kandi ubundi nk'uko tubizi mu mabonekerwa ya Kibeho, ntabwo abariya abakobwa batatu babonekerwaga ku munsi umwe, byabaye gake cyane. Muri izo nshuro nke cyane byabaye, umunsi wa Somusiyo uri muri iyo minsi. Ni ukuvuga rero ko ufite ireme ridasanzwe. Yabahaye randevu uko ari batatu, arababonekera. Yashatse kutwibutsa ko umubyeyi Bikira Mariya nyine ari cya kimenyetso kinini cyane cyagaragaye mu ijuru, umugore wisesuye izuba, ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye, naho ku mutwe we atamije inyenyeri 12, akaba yari atwite yenda kubyara. Tubisoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe uko mubizi, umutwe wa 12, umurongo wa 1 n'umurongo wa 2. Yiyerekana yashatse kutwibutsa ko guhimbaza neza ijyanwa mu ijuru rye ari ukumureba. Ku munsi wa Somusiyo Bikira Mariya yaragaragaye, yiyeretse abana. No kugira ngo twibutse ko ku munsi wa Somusiyo duhamagariwe kumureba. Ndashaka kuvuga birumvikana kumureba mu kwemera. Ni umwiza, ni umuziranenge. Abamubonye bari abana, iyo bamubonye babaye bakuru, icyo gihe bari bakiri bato, bavugaga ko ari umugore mwiza cyane, utatse ubwiza ngo utabona uko ugereranya nabwo kuri iyi si. Ubwiza bwe butwibutsa ubutungane butagatifu duhamagariwe twese. Kuvuga ko umunsi wa Somusiyo ni umunsi wo kureba umwiza, kureba umwiza Imana yatatse, ubwiza Imana yatatse ubutungane, kugira ngo bidukumbuze, bitwibutse natwe ko duhamagariwe kuba beza nk'umubyeyi w'Imana kandi umubyeyi wacu. Nyina wa Jambo tumurebesha ukwemera. Narimaze kubivuga, tumurebesha ukwemera. Ukwemera burya kudukorera ibitangaza, gukora ibitangaza mu mitima. Ukwemera gutuma tuganira n'Imana, ukwemera gutuma twumva Imana, ukwemera gutuma tuyibonesha amaso y'umutima, ukwemera gutuma tureba ubwiza bubengerana kuri Bikira Mariya. Kandi ibyo byashatswe na Yezu Kristo, niwe washinze ubwo buyobokamana bwo kwigana, bwo kwakira ijambo, wigana umubyeyi Bikira Mariya, kureba ubwiza bwa Bikira Mariya kugira ngo tubwigane. Yezu wabishinze. Tubisoma mu Ivanjiri ya Yohani, igihe abwira wa mwigisha yakundaga ati dore. Si umuntu yavuze ngo dore abavuga ngo iki, abavuga ngo reba. Dore bivuga ngo reba, itegereze, urebe. Bishaka kuvuga ngo umenye, noneho ubone kwigana. Iyo dusoma muri Evanjiri umutwe wa 19 umurongo wa 26, Yezu avuga ati dore nyoko. Bishatse kuvuga nyine ngo reba nyoko, mwitegereze, mumenye. Niyo mpamvu dukora uko dushoboye ibiganiro nk'ibi bikadufasha no kumenya Bikira Mariya, kumenya umubyeyi wacu. Umwana mwiza wese arangwa no kumenya nyina,
kandi kumumenya si ukumumenya mu izina gusa, ni ukumenya icyo akunda, ni ukumenya uko ariho, ni ukumenya umumenya wese, ni ukumwakira, kumenya no kumwakira no kumwigana. Nicyo Yezu ni ishingiro rero ryo gukunda Bikira Mariya rishingiye kuri Yezu Kristo. Burya gukunda Bikira Mariya ntabwo ari ibintu dupapira ku ruhande, ni Yezu Kristo wabishinze, avuga ati, abwira Yohana ati, dore nyoko mumenye umwigane. Kugira ngo twigane imigenzo ye biradusaba kuzirikana ingabire z'ikirenga yahawe. Izo ngabire kandi yazihawe kubera twe. Ni nacyo cyateye Papa Paul wa gatandatu. Papa Paul wa gatandatu ni umupapa wakundaga Bikira Mariya cyane. Yaravuze muri zimwe mu nyandiko ze, yaravuze ngo Imana yamukunze kubera yo, imukunda kandi kubera twe. Umva ni ijambo rivuga impamvu umwanya Bikira Mariya afite mu mateka yo gukizwa kwa bene muntu. Imana yamukunze kubera yo, nyine ari nyina w'Imana, ariko kandi mukunda kubera twe. Il a aimé pour nous, il a aimé pour soi, et il a aimé pour nous. Izo ngabire ni ukubyibutsa gusa, twanabivuze, kuba umuziranenge. Duhamagariwe nka Bikira Mariya kuba abaziranenge, kuba abantu baharanira ubutungane, kuba nyina w'Imana nka Bikira Mariya. Urugero rwacu birumvikana, umuntu wese, niko Nyagasani Yezu avuga mu Ivanjiri ya Mariko n'ahandi, ngo umuntu wese wakira ijambo ry'Imana akarishyira mu bikorwa, ngo uwo niwe mama, niwe muvandimwe wanjye, niwe mushiki wanjye. Bikira Mariya yaradutoza kwakira ijambo ry'Imana nkawe, bityo tukaba ba nyina w'Imana, urugero rwacu nkawe. Bikira Mariya dutoza kuba isugi, ni ukuvuga kuberaho Imana gusa, umuntu ufite umutima w'isugi, ufite ubuzima nk'ubwo wigana Bikira Mariya w'isugi, ni umuntu uhora ashakashaka Imana akayishyira ku mwanya wa mbere, ku buryo nta kindi ashaka gushyiramo ibyishimo byo gukuraho ibyishimo bye n'ihirwe rye kitari Imana. Mu baruwa y'Abanyaroma, Pawulo yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 14:17, baravuga ngo ingoma y'Imana ntigizwe n'ibiribwa n'ibinyobwa, ahubwo irangwa n'ubutungane, amahoro n'ihirwe muri Roho Mutagatifu. Bityo rero n'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya nk'andi mahame tumaze kwibutsa, itwibutsa ko turi abakandida b'ijuru, bagenewe nk'umubyeyi Bikira Mariya. Igihe tuzarangiriza ubuzima bwacu bwa hano ku isi, icyo gihe kikaba kigenwa n'Imana, ko twese duhamagariwe kimwe nawe kwinjira mu bwami bw'Imana, mu bwami bw'ijuru. Tukaba dusabwe rero kurangamira iryo juru. Ikindi cya kabiri, ko tumaze kuvuga uburyo, ingingo ya mbere ivuga, ingingo ya kabiri nako ivuga uburyo Bikira Mariya dutoza guhimbaza Assomption. Icya mbere yabikoze mu ibonekerwa ubwaryo ryabaye kuri iyo tariki, ni ikimenyetso gikomeye kitwereka uburyo Bikira Mariya ashaka kudutoza kumurangamira, bityo tugahimbaza neza ijyanwa mu ijuru rye. Undi mwitozo, ikindi cya kabiri kidufasha guhimbaza neza Assomption, ni umwitozo, nabyita umwitozo wo kuzirikana ibyo yerekanye. Kuri uwo munsi, tariki 15 z'ukwa munani 1982, Bikira Mariya yerekanye, umubyeyi Bikira Mariya yerekanye ibintu byinshi biteye ubwoba. Nagira ngo mbibutse bimwe muri ibyo, twumve n'icyo yashakaga kutubwira. Urwobo runini rurangaye, ngo abantu benshi batagira ingano bagiye kurugwamo.
bagiye kurwamo, ntabwo bari baruguyemo ariko bari bagiye kurwamo. Umubyeyi Bikira Mariya atubwira ko urwo rwobo we yabonekeye Nataliya, aravuga ngo urwobo rusobanura ngo ibyago bitagira ingano, cyane cyane birumvikana bikurwa n'ibyaha by'abantu. Abantu benshi bagiye kugwa mu byago bikurwa n'ibyaha. Aha rero Bikira Mariya ashaka kutwigisha kumenya icyaha, kwemera icyaha no kucyicuza. Kwemera ko turi abanyabyaha ni ingingo ikomeye mu gusabanira Imana, ni ingingo ikomeye mu guhimbaza neza. Ni ikintu cy'ingenzi kidufasha guhimbaza neza Assomption, kwemera ko turi abanyabyaha. Turi abantu bagenewe ijuru ariko turacyari hano ku isi, turarwana n'icyaha. Icyaha rero kugira ngo tugitsinde turabanza kwemera ko turi abanyabyaha, hanyuma tugatakambira Imana ngo ikidukize. Umubyeyi Bikira Mariya yerekanye kandi umugezi w'amaraso, amaraso menshi atemba nk'umugezi. Birumvikana ni kwereka abantu, kwereka isi icyaha, kimwe mu byaha bikomeye, icyaha cyo kumena amaraso y'abantu, icyaha cyo kwica. Katwereka ubukana bwacyo, Imana ibona ayo maraso y'inzirakarengane amenwa n'abandi bantu. Umubyeyi Bikira Mariya yashakaga kutwereka ati muramenye, twibuke ko yabyerekanye mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi, turi mu mwaka 1982, Jenoside yabaye 1991. Umubyeyi Bikira Mariya yashaka kutwereka ko icyaha cyo kwica ari icyaha kibi. Abantu, umuntu wese ufite umutima wese, umuntu uwo ari we wese, navuga umuntu uwo ari we wese, nta nubwo ari umukristo gusa ariko cyane cyane abakristo, ko adakwiye kumena amaraso y'umuntu, ko adakwiye kugira uruhare mu kintu cyose cyica ubuzima bw'umuntu. Yerekanye kandi igiti kinini cyakongowe n'umuriro, igiti kinini cyakaho umuriro mwinshi, yabyeretse Alphonsine. Igiti kivuga imbuto nziza, cyerekana Nyagasani Yezu arabivuga mu Ivanjili, igiti cyera imbuto nziza. Aha rero yashaka kutwereka ko isi itera imbuto nziza. Imbuto ahubwo zararumbye, kuko nyine icyo giti cyerekanaga gishya, kuvuga nta migenzo myiza igihari, bishaka kuvuga urupfu rwa roho. Reka nibutse ko kuri iyo tariki umubyeyi Bikira Mariya yahaye n'ikindi kimenyetso Mariya Clara cyo kugenda mu mahwa akayagwamo inshuro 7 zose. Yamuhaye igihano cyo kugenda mu mahwa. Ntabwo babibonaga birumvikana, ariko Marie Claire we yarabibonaga. Ariko abari ikibeho icyo gihe babonye Marie Claire yububa munsi ya podium, asa n'ugenda nyine ahantu hahanda, yenda ashakashaka hadahanda hatari amahwa, ngo kandi yahabuze. Bikira Mariya yamukoresheje uwo mwitozo kugira ngo atwereke ko isi imeze nabi, isi irahanda nk'amahwa. Amahwa ni yayandi apfukiranye imbuto nziza. Bishaka kuvuga rero, ayo mahwa ashaka kuvuga ibyaha bibuza inema z'Imana kuturumburamo imbuto nyinshi. Kubwo inshuro 7 zose ni ukutwereka ko twari dukwiye kwigaya no kwicuza inshuro nyinshi cyane, ngo dusabe imbabazi z'ibyaha bitagira ingano bigaragara ku isi, bigaragara mu buzima bw'abantu turi hano ku isi. Undi mwitozo kiri cyo tubwira kwibutsa kwihana no kwisubiraho, ni ukubuza ababonekerwa kuririmba no kumureba mu maso. Wari umunsi mukuru, abana babonekerwaga uwo munsi bagatangira kumuririmbira akababuza, ndetse akababuza no kumureba mu maso. Nawo ni umwitozo ugira icyo uvuga mu kwitegura uyu munsi wa Assomption. Shaka kutwereka ko turi abantu b'abanyabyaha, dukwiye no kubura amaso ngo turebe nyina wa Jambo. Kuririmba burya ni ugusenga, birumvikana turabizi. Kuririmba ni ugusenga, ndetse ngo urimbye neza abasenze kabiri, niko Mutagatifu Faustin yatwigishije. Ni ukuvuga ko igihe umubyeyi Bikira Mariya
abuza ababonekerwaga kumuririmbira, yashakaga kutwibutsa ko mbere yo kuririmbira Imana hagomba kubanza kugira ubwo umuntu agomba kubanza kugira umutima wigoroye n'Imana. Mbere yo kuririmbira Imana tugomba kubanza kwigorora nayo. Yigeze no kubivuga nanone ahandi, abwira uwo yabonekeraga i Kibeho ati gusenga, ndakeka ko ari Nataliya, ati gusenga si ukurata agahogo keza gusa, ahubwo ni ukuzirikana ibyo uvuze. Kubabuza kumureba ni ukwerekana ko batari bakwiye, ko batabikwiye ngo atwigishe natwe ko kureba Imana mu kwemera bisaba kugira umutima ukeye. Ikindi, undi mwitozo twakuramo inyigisho cyangwa se ikindi kimenyetso twakuramo inyigisho ni amarira ya nyina wa Jambo. Kuri iyo tariki ya 15 z'ukwa munani, Bikira Mariya yerekanye yabonekeye bariya bantu bakobwa uko ari batatu, ababaye cyane kandi arira. Ni ikimenyetso, amarira ya Bikira Mariya ni ikimenyetso ko ibyaha by'isi byarenze urugero, ko ibyaha by'isi bikabije. Yabwiye Alphonsine ati muri babi cyane muri abo kumviza. Kuvuga ko guhimbaza umunsi wa Bikira Mariya, kugira ngo bya Bikira Mariya ni umunsi wo kureba ubutagatifu duhamagariwe, ni umunsi wo kureba ijuru. Iyo umuntu arebesheje ukwemera, atekereza mu kwemera kwe ubwo butungane bw'Imana duhamagariwe, ubutungane bwa Bikira Mariya, bitwibutse ko turi abanyabyaha. Ni ikimenyetso ko Imana, Mariya Bikira Mariya ni ikimenyetso ko Imana ishavuye bitavugwa, kandi nyamara abantu ntacyo bitayeho. Guhimbaza umunsi wa Bikira Mariya, kuko umunsi wa Bikira Mariya niwe yahisemo kugira ngo agaragaze amarira ye, bifite rero igisobanuro. Kuki Bikira Mariya atarize ku wundi munsi? Kuki Bikira Mariya atarize tuvuge nko ku gihe yasezeraga ku itariki 28 z'ukwa 1989, cyangwa se muri indi bonekerwa agahitamo uwo munsi akaba ariho agaragaza amarira ye? Kuvuga ko hari icyo yashakaga ko tuzirikana, nicyo rero twagerageza gutwara ku mutima ku munsi nk'uyu. Ikimenyetso ko Imana ishavuye bitavugwa, kandi nyamara abantu bo ntacyo bibabwiye, kuko batabyitayeho, ntibashobora kurira ngo bagaragaze ko bicuza. Bikira Mariya umuziranenge asa naho arira mu mwanya wabo. Kuvuga mu yandi magambo, amarira ya Bikira Mariya yagaragaje ku munsi wa Assomption atwigisha natwe kubabazwa n'ibyaha byacu, tukaba twarira. Kurira kandi si ukugira amarira ku maso gusa, ahubwo ni kubabazwa n'icyaha, kubabazwa n'icyaha cyacu. Ni ikimenyetso gihamagarira abantu kwicuza. Ni imvugo ya nyuma, ngo amarira ya Bikira Mariya ni imvugo ya nyuma ikora ku mutima ngo abantu bisubireho, bicuze. Kwerekana amarira ye ni ukwerekana ko Bikira Mariya dufitiye icyizere cyo kumuhoza, twisubiraho tubikuye ku mutima. Noneho turangize iki gice cya kabiri tuvuga amagambo amwe, twibutsa amagambo amwe umubyeyi Bikira Mariya yavuze kuri uwo munsi wa Assomption 82. Yabwiye Alphonsine ati mwana wanjye, nakinguye imiryango ariko abantu banze kwinjira. Nabonye abantu bari mu kaga gakomeye, nza kubatabara, ariko mwebwe munangira imitima. Kuvuga ko ku munsi wa Assomption umubyeyi Bikira Mariya arifuza, aradusaba kutanangira umutima, kugira umutima woroheye Imana. Andi magambo yayabwiye Nataliya. Ahantu ngaha nahisemo amagambo make gusa yo kwibutsa, naho ubundi yavuze byinshi kuri uwo munsi. Yabwiye Nataliya ati ndababaye cyane kuko ibyaha by'isi bidahwema kwiyongera aho kugabanuka. Yabwiye kandi Nataliya nanone ati isi imeze nabi cyane, nimurusheho gushishikarira umwete mu by'Imana, musenge cyane musabira isi kugira ngo ibyaha bigabanuke. Mushishikarire, mugire umwete kurushaho mu by'Imana, kandi musenge musabira isi. Bitwigisha ko umubyeyi Bikira Mariya yifuza ko twahimbaza neza umunsi ujyana mu ijuru rya Bikira Mariya,
dushishikarira tugira umwete kurushaho mu by'Imana, kugira umwete kurushaho mu by'Imana, kandi ngo tukakaza tukarushaho gusenga dusabira isi. Tugeze ku ngingo ya nyuma. Ingingo ya nyuma nyibibutse. Tumaze kureba ingingo ebyiri. Ingingo ya mbere twari kureba igikwibutsa igisobanuro cy'umunsi w'ijyana mu ijuru rya Bikira Mariya mu kwemera kwacu. Ingingo ya kabiri kwari uguhera ku mabonekerwa y'Ikibeho, uburyo Bikira Mariya yigaragaje, uburyo yerekanye bita revision za mayerekwa, no ku magambo yabwiye babonekewe uwo munsi ko ari batatu. Tugahera aho ngaho tukumva uburyo Bikira Mariya yashatse kudutoza uburyo bwiza bwo guhimbaza ijyanwa mu ijuru rye. Nizo ngingo ebyiri tumaze kureba. Ingingo ya gatatu ni iyi ngiyi. Umunsi mukuru ujyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya muri ibi bihe uradusigira iki? Umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru rya nyina wa Jambo uradusigira iki muri ibi bihe? Twari tumaze iminsi bavandimwe tudahurira mu kiliziya ngo duhimbaze igitambo cya misa. Twatakambaga twese ngo nibura tuzagire misa ku munsi wa Assomption. Imana yumvise isengesho ryacu, twishimire. Ejo tuzahimbaza igitambo cya misa. Kandi bimaze iminsi ntikibarirwa ku ntoki. Twavuga ko ari kado y'umubyeyi Bikira Mariya. Biradufasha kuzahimbaza igitambo cya misa, ko tuzaba tungana twose, ariko turi mu byishimo byo guhimbaza umunsi ukomeye cyane mu mateka yo gucungurwa kwa bene muntu, Bikira Mariya ajya mu ijuru. Turi mu gihe cy'ibyago, cyane cyane kubera iki cyorezo cya COVID-19. Abatari bake bararwaye, harimo abarembye bikomeye, abandi bitabye Imana. Imitima irahangayitse. Biruhiza ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya, umunsi w'ibyishimo, umunsi ukomeye, mu gihe twugarijwe n'icyaha, mu gihe imitima ihangayitse. Nk'uko tumaze kubibona mu butumwa bwe Ikibeho, Bikira Mariya yashatse ko umunsi w'ijyanwa mu ijuru rye warangwa cyane cyane no kuzirikana. Rwose turabibona ko uriya munsi wa 15/8/82 umubyeyi Bikira Mariya yashatse kuduha imyitozo yo kuzirikana. Yabwiraga abana muri biriya yaberekaga ati nimurebe hanyuma mwibaze, murebe hanyuma mwibaze. Ni umunsi rero Bikira Mariya yashatse ko twazirikana, ni umunsi wo kuzirikana. Ni niyo mpamvu yababuzaga kubyina no kuririmba cyane. Yavuga ati ahubwo nimuzirikane, muzirikane ubutungane muhamagariwe, kandi dore ntabwo muri kubugera kuko muri abanyabyaha. Iyo niyo ngingo ikomeye rwose yashaka twazirikana. Aho guheranwa n'ubwoba no kwiheba, turibaza Imana irashaka kutwigisha iki kuri uyu munsi turangamiye ikuzo Bikira Mariya yahawe igihe azamuwe mu ijuru n'umubiri we na roho ye. Imana irashaka kutwigisha iki? Bimwe mu byo twazirikana ni nk'ibi, ndatanga ingero gusa kugira ngo zidufashe kumva icyo twakura muri uyu munsi mukuru. Cya mbere, uburyo bwo kwakira ububabare bw'inzira zigeza mu ijuru. Reka ko inyigisho ishobora kudufasha kandi ihuye n'ibihe turimo. Uburyo bwo kwakira ububabare bw'inzira zigeza mu ijuru. Ikibeho nyina wa Jambo ntiyasobanuye ububabare. Ni kimwe na Yezu mu Ivanjiri ntabwo yigeze asobanura ububabare, ngo atange inyigisho asobanura ububabare. Burya ububabare ntibusobanurwa, ububabare ni iyobera. Umuntu wavuze ngo Imana ntabwo yaje gusobanura ububabare, ahubwo yaje kwinjira mu bubabare. Nayo irababara kimwe natwe, ariko ntabwo yigeze Nyagasani afata umwanya ngo akore kateshezi, inyigisho isobanura ububabare. Na nyina wa Jambo Ikibeho ntabwo asobanura ububabare, ahubwo yerekanye ko ububabare ku muntu ufite ukwemera bwaba inzira imugeza mu ijuru. Kandi icyo ni ikintu gikomeye. Ububabare bushobora kuba ku muntu wemera inzira itugeza mu ijuru. Yabanje kwerekana Yezu ku musaraba, atwiyereka nk'umubyeyi w'ububabare burindwi.
yerekanye Yezu ku musaraba, Yezu ababara, hanyuma yerekana nawe ubwe nk'umubyeyi wababaye, kugira ngo atwereke ko kuba intore y'Imana bitabuza ko umuntu ababara, kugira ngo atwigishe ko inzira y'ubukristo idatandukana n'umusaraba. Yaranabivuze, umwana wa Mariya ntatana n'umusaraba, ntawe ugera mu ijuru atababaye. Assumption ni ukurangamira ijuru, kutwereka rero umusaraba, ubuyobera ry'umusaraba ku munsi wa Assumption ni kutwigisha ko umuntu ufite ukwemera navuga gukomeye, niyo yababara yakira ububabare bukamubera inzira imugeza mu ijuru, kandi ntawe ushobora kugera mu ijuru, mu ikuzo ry'ijuru, adaciye mu bubabare. Kubonekera abana kuri Assumption yashakaga kutwereka ko ari mu ikuzo ry'ijuru, ngo dutoze guhora duhanze amaso ijuru. Kubaho duhanze amaso ijuru aho kuyahanga iby'isi bituma tunyura mu bitubabaza, ariko umutima urangamiye ijuru. Ibyo bigatuma twihangana, tugahora dutegereje dufite amatara yaka nk'uko Ivanjiri bivuga. Iyo yari ingingo ya mbere twavuga ko ari nk'isomo dukura muri iyi Assumption, muri iki gihe turimo kwiga kwakira ububabare mu kwemera, ububabare bwose duhura nabwo bukatubera inzira itugeza ku butungane. Ikindi ni ukugira amizero, umugenzo mwiza wo kwizera. Ndakeka ko ndahamya ko dukeneye twese kwicengezamo tumurikiwe no kwemera uwo mugenzo wo kwizera. Ijyanwa mu ijuru rya nyina wa Jambo, ijyanwa mu ijuru rya nyina wa Jambo ni ikimenyetso kidutoza kwizera, kwizera Imana ishobora byose. Ijyanwa mu ijuru rya nyina wa Jambo ni agashashi k'urumuri rwa Pasika ya Yezu. Assumption ni nk'agashashi k'urumuri, agashashi gaturutse ku rumuri rwa Pasika ya Yezu. Ni ikimenyetso cy'umutsindo wa Yezu wazutse, kigaragarira mubi. Umutsindo wa Yezu ugaragarira mubi. Assumption itwibutsa Ascension, bijya no kwitirana. Assumption, Ascension, ijyanwa mu ijuru ry'umubyeyi Bikira Mariya na roho ye n'umubiri we. Ijyana itwibutsa nako ijyanwa mu ijuru rya Yezu. Yezu asubira mu ijuru. Mbere yo gutandukana n'abe, Yezu yabakoreye igitangaza cya nyuma. Navuze ati igitangaza cya nyuma Yezu yakoreye abe ni ikihe? Ndakeka ko twavuga cya gitangaza cya Ascension, ni ukuzamuka mu ijuru bamuhanze amaso. Ngo bamuhanze amaso, ibyo bivuga ko bagomba guhora bahanze amaso ubwami bw'ijuru mu gihe cyose bakiri ku isi. Ni ukuvuga bategereje umutsindo. Ku munsi w'ijyanwa mu ijuru rye, muri wa mwaka twakomeje kuvuga 82, Nyagasani yerekanye mu ijuru rya Kibeho, cya kimenyetso kinini, umugore wisesuye izuba, ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye, ku mutwe we hatamije inyenyeri 12. Ni ikimenyetso cya mizero. Bikira Mariya, ikimenyetso cya mizero. Kubana na Bikira Mariya ni ukwizera. Twavuga ngo ni gute Bikira Mariya tumubonamo ikimenyetso cya mizero mu minsi ya none, minsi turimo. Yezu yaje umubyeyi Bikira Mariya yaje atubwira ati ndi nyina wa Jambo. Ni ukuvuga ngo mbazaniye Jambo wabaye Emmanuel, Imana tubana. Impamvu Bikira Mariya ari ikimenyetso cya mizero ni uko atwaye Jambo. Kubera ko Jambo ninde? Jambo ni Emmanuel. Emmanuel bivuga ngo Imana turi kumwe. Niho dushingiye mizero. Nuko turi kumwe na Jambo, nuko turi kumwe na Emmanuel, ya Mana yigize umuntu bane n'abantu. Niyo mpamvu twizera, niyo mpamvu Bikira Mariya ari ikimenyetso cya mizero. Nuko atwaye Jambo, kuko Jambo aje gutangaza inkuru nziza y'ibyishimo ku isi.
jambo ari kumwe natwe igihe cyose. None se niba Imana iri kumwe natwe ni cyaduhungabanya? Bikira Mariya ni ikimenyetso cya mizero. Indi nyigisho ya gatatu dukuramo turangiza dusoza ni uko nyina wa jambo aduhumuriza. Keka ko ntawavuga assumption muri ibi bihe atavuze ihumure. Ihumure riturutse ku Mana, rizanywe ije mu kimenyetso Imana yashatse ko kitwereka ubuvunyi bwayo, kuvuga umubyeyi Bikira Mariya. Yabitubwiye mu magambo, anabitwereka mu bimenyetso ko aduhumuriza. Mbibutse nk'amagambo umubyeyi Bikira Mariya yavuze ikibeho aduhumuriza, kandi turayakeneye. Turakeneye kuri twebwe, ariko turakeneye no kuyabwira abandi. Yavuze ati ndabakunda, ndabakunda, ndabakunda. Yabivuze ku munsi wa nyuma w'ibonekerwa rya Alfonsina, ubwo ryabaye irya nyuma ryashoje amabonekerwa y'ikibeho tariki 28 z'ukwa 1189. Ndabakunda bana banjye, ndabakunda, ndabakunda, ndabakunda. Bishatse kuvuga ngo mbahoza ku mutima, ngo ndabarinda, ngo ndabakiza imitego ya shitani. Kuko Bikira Mariya ni wa wundi ukandagira inzoka akayimena. Yaravuze kandi ati ndi kumwe namwe iminsi yose. Kuba hamwe na nyina wa jambo ni kimwe no kuba hamwe na jambo, kuba hamwe n'Imana. Ibyo kandi ni impamvu yo kwishima. Kuba hamwe n'Imana, yavuze ati ndi kumwe namwe iminsi yose, bishatse kuvuga ko nyine ari kumwe, turi kumwe n'Imana atwaye atuzaniye. Ibyo rero ni impamvu yo kwishima. Nibyo twumva dusoma mu bitabo by'abahanuzi ba kera, nk'umuhanuzi Sofoniya, nk'umuhanuzi Izayi, nk'umuhanuzi Zakariya, babwira umuryango bati ishime unezerwe mwari w'i Siyoni, kuko Uhoraho ari kumwe nawe. Kuvuga ngo ndakuramutsa Mariya, izo tuvuga ndakuramutsa Mariya, bishaka kuvuga iki burya? Ndakuramutsa Mariya bivuga ngo ishime. Ndakuramutsa Mariya ni uburyo babihinduye bakabivuga kuri ubu buryo, ariko ubundi mu burimi byavuzwemo imyandamutso ya marayika ishatse kuvuga ngo himbarwa wishime, cyangwa se ngo gira amahoro. Mu Giheburaniya byavuga nka gutyo, ahandi iri mu Kigereki gira amahoro, horana amahoro, gira amahoro. Amahoro ni rya jambo Yezu yakoresheje. Yezu amaze kuzuka yabwiye abe ati nimugire amahoro, mugira amahoro. Ni indamutso y'Imana ku bantu. Ni ijambo rero ry'umutsindo, ni ijambo rishingiyeho amizero. Ayo magambo yombi, ishime na gira amahoro, ni amagambo y'amizero, kuko jambo Imana iri kumwe natwe. Bikira Mariya wajyanywe mu ijuru natubera ikimenyetso turangamira ukwemera. Ni inyenyeri yererana buzuba mu icuraburindi ry'isi, bitwereka ijambo watsinze. Iyo nyenyeri yatwereka ijuru. Ndifuza kurangiza iki kiganiro bavandimwe ku tuntu tubiri: inseko ya nyina wa jambo n'umugisha we. Ndumva twarangiza neza kuri ubwo buryo, twibuka ko Bikira Mariya yadusekeye kandi ko Bikira Mariya yaduhaye umugisha. Ifatima yabwiye abana ati ariko nyuma y'ibyo byose umutima wanjye utagira inenge uzatsinda. Ari ijambo ry'amizero, ijambo ritangaza umutsindo. Ni ijambo mu by'ukuri rifitanye isano ikomeye na Assumption. Inseko, dore ko Nataliya avuga kimwe muri ibyo bihe yabasekeye. Amagambo Nataliya yatugejejeho. Nijoro bamaze kuzimya moteri, nabonye urumuri ku idirishya rwereka abanyeshuri, ntibarubona. Rugeze aho ruza imbere yanjye nkipfuka. Iruhande rwanjye hari itara, bararijyana. Bagiye kureba Alfonsina, ndababwira ngo barebe uko ameze bambwire. Icyo gihe numva mbaye igiti, mpita ngenda
ngera ahantu ntazi ahita atwarwa nyine, nkumva ngiye gupfa, ubwoba buranyica, ijwi rirambwira ngo ngwino ngwino, ariko simbona umuntu, nkomeza kuhaguma. Noneho Bikira Mariya araza aransekera, nanjye ndaseka. Ni inseko itwibutsa ubutoni dufite ku Mana. Inseko ya Bikira Mariya ni inseko itwibutsa ubutoni dufite ku Mana. Umubyeyi Bikira Mariya asekeye Nataliya yashakaga kumwibutsa ko ari umutoni w'Imana, ukunzwe n'Imana. Ibyo kandi ni impamvu yo kwishima. Inseko ya Bikira Mariya iravuga ngo nimwishime, ni ukubibutsa ko we abaje nk'ikimenyetso cy'uko Imana ibarimo rwagati, ko bagomba rero kwishima. Inseko ya Bikira Mariya ni inseko, ni ikimenyetso cy'amizero cyo kwishima, ni ibyishimo by'uko Imana iri kumwe natwe. Umugisha wa Nyinamajambo. Nyinamajambo yaje Kibeho aho umugisha abana be bose, avuga ati simpaye umugisha gusa bari Kibeho, ahubwo ntwaye abantu bose, abana banjye aho bari hose. Ni umugisha ugenewe kuturinda ikibi, ko twibuka ko Bikira Mariya uduha umugisha ni wa wundi wakandagiye inzoka akayimena umutwe. Impamvu umugisha we uturinda ikibi, turi kumwe na Bikira Mariya kugira ngo aturinde ikibi. Umugisha we kandi yatangiye Kibeho ni ukuduha inema zidukuzamo ubuzima bw'Imana, zikaduha imigenzo myiza. Uwo mugisha uratwibutsa ko turi abatoni b'Imana. Nyinamajambo nk'uko yabisezeranye, kuri uyu munsi we wijyanwa mu ijuru rye, naduha umugisha twese. Abarwayi ngo bizere, sabira abarwayi benshi muri iki gihe, cyane cyane coronavirus n'abandi barwaye indwara zikomeye zinyuranye. Umubyeyi Bikira Mariya babere impamvu yo kwizera, abugarijwe n'ibibazo by'insobe by'ubuzima nk'ubukene, kubura akazi, inzara, imfungwa. Uwo mugisha we ubatera ubutwari bwo gukomera no kwiyambaza impuhwe z'Imana. Umugisha we udutoze natwe gutanga umugisha tuwuha abandi, tube abatangamugisha, bagende bagira neza aho banyuze hose. Nimba za Assomption neza ni ukwiyemeza ko, ni ukwibuka ko twahawe umugisha n'ijuru, natwe rero tukumva ko dukwiye guha abandi umugisha, ni ukuvuga kugenda tugira neza aho tunyuze hose nk'uko Nyagasani yabigaragaje mu buzima bwe. Mbifurije mwese bavandimwe, batoni b'Imana, bana ba Nyinamajambo, umunsi w'ibyishimo, umunsi w'amahoro, umunsi w'amizero mahire. Murakoze.